Kuko biriya bintu tubizi. Umva se, iyo tumubwiye ibyo tubonye, nawe nta kundi twabigenza nyine. Hano twabigenza. Ikibazo rero dufata nka bya bindi byacu. Wapi wawe, kandi ndabizi arakuze, aratabishima ko byatubayeho. Ntacyo. Hari igihe abantu benshi badashimishwa n'uburyo ubayeho, baba bumva igihe. Ahaha, musozi wa mbere dutereye Deputy Engineer, umusaza Esuma, niko nsigaye ready, twagiye. Tuze kugira benshi n'ikimwe cyavuye mu mwano utaguze mbona ibyago ni ku ruhinja ndinda kuziye akaga ubutitire byarugwera umwuka wapfura buri pambi yaguhazi gukurira amaso bihira baca amezi 7 ndatwe imyaka 10 irenga ibiri ubuzima mwoto nipe duhanze amaso kutungaruza ivuko kubuzima ndiyo mwendo ni nk'umusogongero coka agasaraba ko kujya wino connection ndashoka getu umuriro waka surprise mufuru ejo rirenge ndireba 2009 Mutarama yatemye no mukazi iteze byishimo ndasubijwe ndagenda imitego ndeba kaho umutindi yanditse kuva kwaryo biraga. Nta mwanya mfite se amajoro buri munsi ngo nta mwanya mfite base kuki utanamamagara? Yewe nta mwanya mfite, byumve guhera iyi saha n'uyu munota ubimenye, njye nta mwanya mfite. Byagenze bite se? Ibiki? Ejo njye ndakwanga, umve ndakwanga. Uranyanga? Ndakwanga. Nibwo wibutse ko none njye ndakwanga ubyumve. Igihe tumaranye uranyanga. Unyibagirwe. Ntuzongere no kuntekereza. Ntuzongere kuntekereza na rimwe. Urukundo. Jewe unsina mu mutima wawe. Ntuzongere kuntekereza na rimwe. Igihe cyose twamaranye mbwira ngo urankunda, wibutse kumbwira ko ibyo birakureba. Ese wahinduwe? Ndakwanga. Kwanga. Ndakwanga. Manzi nuko umbwiye. Niko bimeze. Ubu uranyibagiwe igihe cyose twamaranye n'ibyiza twakubwira ngo mu mutwe wanjye ibintu byose n'ibyiza byose twajyanye byose nta na kimwe kirimo. Byose narasibye. Unyibagirwe, unyibagirwe. Manzi nanjye reka nkubwire. Unyibagirwe. Reka nkubwire ndakwibagirwa ariko nawe uzicuza. Aho ugiye ndahazi n'ikibitereye byose ndakizi. Ibiki? Uzicuza. Ibiki? Uzanyifuza utakimbonye. Njye ntabwo nzagukiza. Uzifuza urukundo naguhaye. I swear uzaba. Wumve. Jyana to. Game over. Ariko se iminsi irashize, icyumweru kirahise, umuntu uhereje kujya kuneka ibyebe ntaramara amakuru koko. Urabona ko ntakeneye amakuru. Maze iminsi muri stress bambaza uko mbigenza ntahebye. Ubu se ndakora iki? Ndaje nyashakishe ku mbaraga ko ndabona ubanza byaranamuhitanye, kuko ntabwo bishoboka ibyumweru ibi byose kuba bihise nta makuru ndabona. Urumva ko ngiye kuyikurikiranira sasa aho ugeze. We ndagusaba amazi, namara kugusaba amazi wowe ugahita ufata amazi ukayamena. Ndayagusabye kugira ngo amene yasibye yanjye gusa kugira ngo yazanire. Kandi sha mwese ibintu musigaye mwigira ntabwo mbizi. Bose ni umupolisi nakubwiraga. Polisi wambwiraga. Uyu niwe wantwariye telefone bose. Usanzwe muziranye none? Bose iki ni cya kihebe nakubwiraga. Mfite ya groupe yindi. Naramufungishije kugira ngo ndebe ko nyine namuca intege, groupe yacu ariyo isigara iri hejuru. Good. Ntabwo nari nzi ko ubwenge bungana gutyo wabugira. Ariko igihe biri kugenda bigaragara ko igihe ugiye kugenda umara mu kazi uri kugenda waguka ubwenge. Sibyo? Nuko akazi gakorwa. Wowe wakoze ikosa. Ikosa rya mbere wakoze. Ikosa rya mbere wakoze. Gufata business ugashyira mu mugongo utazi. Uramufashe muragiye murindagaduye mujya mu biki n'ibiki agira gutwara telefone. Biriya ni faveri nakubwiye. Buriya nagomba gukora icyo nakubwiye cyose ku bijyanye na famiye yawe. Naguhaye amahirwe ya mbere, nguhaye ya kabiri, n'ibiki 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 n'ibiki. Donc ni ukuvuga ngo ikindi gihe ibintu nibiba, uyu ni umukozi wanjye usanzwe unkorera, icyo kintu kimenye. Ejo uzahura n'akandi kari nk'aka ngaka, n'agatego kari nk'aka ngaka, utazongera ukoze ikora ikosa nk'iyo. Uyu ni umuntu wanyoroheje wongewe kukohereza aho njye nkura imyaka 2 nawe wari mu kazi kanjye. Imyaka 2 ngukoreye nibiga unyituye bose. Ave we, ubundi ni wasaze cyangwa uri musazi? Wasaze wasaze umukozi wanjye bose wasaze. Abo bahungu uvuga sibo babiciye. Niba ngutumye mu kazi ukagera ukajya mu bindi bintu, abo bahungu nabwo nawe bose jinda uzongera kugarana ikintu kuri iyo ngiyo nta soni cucu gusa. Bose ntabwo birangiriye. Wongera kuzana ibiciro mu kazi w'ubusanzwe, genda witegura kandi ngufite akazi nimugoroba. Niko nkubwiye aka kanya, nkubura famiye yawe you know. Hano uze hano siko mbona ikoze kugihe muko nta hantu ugiye bikoze gutyo, nta hantu ugiye mu rugo se nuko bambara gute? Ariko muko umaze kumenyera Kigali, Kigali urayimenye neza, uratangiye kuzirira no mu bagabo n'iki n'iki. Abahe bagabo? Manzi nawe uzi. Manzi se ni uwuhe? Ariko muko wirengaje kuri imfubyi. Manzi ni uwuhe? Nsobanurira njye ntabwo nzi ibintu. Oya wirengagije kuri imfubyi. Imfubyi Manzi. Ibitenge washugunye hariya, ibitambaro mu mutwe uzi gusokoza umusatsi ugasuka, ugategamo na bandana, ibitambaro warashugunye n'ibitenge. Teta ko nambara ipantaro. Teta ngo ko wagowe. Ariko muko iyo ubona nkufasha nkakuvana mu cyaro nkakuzana mu mujyi ngo ugire icyo ugeraho kuri umwana w'imfubyi. Kubinyurira. Ntabwo ndi kubigucira kuko sinabikoze, hari uwamadirije n'umutima wanjye wabishatse. Nose nakoze iki gituma uzunguka inzira yose umuhanda wose? Ikintu cyose naguhaye buri kimwe Teta. Narakuzanye ngo tubane nk'umwana. Nyine nakoze iki nso? Unyitura kuntwara umugabo. Se bizakungura iki? Umugabo wawe bizakungura iki? Umugabo wawe uhe nsobanuriye. Uzamubonaho iki se? Wansobanuriye uhe mugabo wawe na? Ubu urabona ari urukundo agufitiye. Teta si ibonye ibyo unkoreye, uraje umbone, ndaje mangane nawe. Nakoze iki? Egerayo nitambukire twegereye. Suko ko mana yanjye ko nagowe. Nakoze iki ko? Anje nibiyanzaniye i Kigali. Arabura kunsobanurira ubu nakoze ikosa mana. Ibi ni biki Anje ambwiye? Wasanga akundana na sheri wanjye ntari mbizi. Ndetse ndaza kumubaza. Ngo Manzi, ngo sheri we, ndetse ndaza kumubaza ndabimenya. Utari wansobanuriye neza ko uriya muhungu ari we mwagiranye ikibazo. Wabona ari igihe kibaye kirekire muri polisi, ushobora gusanga barimo kwibaza ese amakuru bimeze bite ko nta raporo utanga. Tugomba gushaka ikintu tubabwira, ndetse bakaba batuje. Ariko bose bazabaragira bakababwira n'ahantu hari ibiyobyabwenge bagenda bakahakangurira abaturage. Icyo byaba ari byo uretse none se turamutse tubikoze gutyo waba usa nkaho urimo kumpamya, urumva? Kandi wowe ugomba gutanga raporo igaragaza ko urimo kubona ndi umwere, sibyo? Ni ukuvuga raporo yose iyo ari yo yose twatanga ni ukugaragaza ko njyewe urimo kuneka nta ikosa urimo kumbonaho, ko mushobora kuba mwaribeshye sibyo? Kuvuga ngo we uraza gukoresha uko ushoboye uyu munsi muze kuvugana, nimwavugana ubwo uko nkubwiye ni kuri buze kubigenza, sindiyo? Kandi ujye witonda utazongera gukora ikosa nk'iryo wakoranye na Jerry. Akazi iyo kajemo imikino igihe cyose karapfa. Ngahibaze iyo uza gusanga iriya telefone nta buryo bwo kwihagarika dufite, twari dufashe twese. Wenda wari ubikoze urimo kurengera groupe, urimo kurengera company yacu, ariko mu by'ukuri si ukuvuga ko wari ubikoze neza, sibyo? Mbere yo gukora ikintu nka kiri ujye ubanza inama, sibyo? Ngaho jya ntegura ibindi, ubwo nibuka raporo. Uze kureba ahantu byandika neza ku murongo ku buryo nta na kimwe uri buze kwibagirwamo. Sibyo? Ubwo se ko mbona ari gutinda. Agiye kumara iminota yose 5 mutegereje. So yakwihuse abantu kumubwira icyo nshaka kumubwira. Uraje se kumva izina ryawe biraryoshye. Iminota 5 yose nari mutegereje tu. Yashize ndangiza mwihangane gato nyine njye ntabwo utwo twavuganye njye waguhamagaye ugataha ugabaza twese njye nari nzi ko umaze kumenya neza ntabwo nzi. Noneho rero uvuga ngo uyu ni umunsi ushaka ko tuganira neza nkakwibwira nakubwira n'icyo nguhamagara. Ibuka umunsi wa mbere uzi wari uri kumwe n'undi mukobwa twarahuye turavugana, ubwa kabiri twongera guhurira hariya haruguru nabwo turavugana mubwira n'amazina yanjye umpa na nomero. Niyo mpamvu naguhamagaye rero kugira ngo uze ubwire nyine icyo naguhamagariye. Utari kwambaye neza ushaka kwambara nijoro buriya ndabona ari neza ntabwo. Ok ntacyo nanjye buriya ndashaka guhita nihuta nashaka kubwira nyine icyo nshaka kukubwira uhita ugenda. Buriya rero Teta ngiye reka kukubwira ikintu gitumye nshaka kuguhamagara ubu tuvugana ni ukukubwira ko nagukunda kuko nyikunda ubwa mbere se numva umutima wanjye kwishima ndavuga nzashaka umunsi nguhamagare ubwire ko ngukunda. Wowe umutima wanjye warakwishimiye ndavuga ati reka umunsi nibura uhure ubwire ikiri ku mutima. Rero niyo mpamvu naguhamagaye gusa nawe uri umwana mwiza nyine umaze gukora inshuro 3 zose mbega muri make ntekereza ko wambera wanjye niyumvamo uraguhamagara ukampamagara neza nyine. Sheri wawe? Sheri wanjye. Sikuba rero njyewe mfite undi rwose yangana. None se uwo mukundana umusore yanjye njyewe urukundo ntabwo ari umusore ntabwo ari ubwiza. Aha. Ukunda umuntu. Ok nyine we mbwira ko unyemereye cyonyine gusa. Kandi mfite uwo nkunda. Sibyo? Yes. Nimba ari ibyawe nari ndi kwihuta reka rero njyewe nzagusubiza. Uzansubiza ariko nizere igisubizo ari yego. Nyine nzagusubiza nari ndi kwihuta. Ok nta kibazo nyine ugenda ubitekerezaho uzambwira tu. Sawa.